none ko ijuru ritabaye barajya hehe? Ko ijuru ryatabaye barabigenza ute? Birahindutse mu izina rya Yesu, birahindutse kuko ibyo bahanuye biri kuri wowe, ibyo bavuze biri kuri wowe ntabwo bikibaye. Abari bazi kuzambara ubusa, abari bazi kutaziga, abari bazi kutazigisha, abari bazi kutazabona inzu, abari bazi kutazabona imodoka, abari bazi ko akazi kataboneka, abari bazi ko viza utayibona, abari bazi kutagerayo kuko bagiye gusubiranwamo. Ibyifuzo byabo bibaye ubusa, imigambi yabo ibaye imvabusa. Nyabona mwihane, mwihane rwose, mwihane, mwihane ibyaha byanyu. Abasinzi mureke ubusinzi, abajura murekereraho, abasambanyi muvemo. Imana yavuze ngo nimutihana ije kurimbura umurwa. Ijuru ryatabaye barajya he? Haleluya! Ibyifuzo by'abakwanga, ibyifuzo by'abaguca intege, ibyifuzo by'abakubwira ko nta rubyaro, ibyifuzo by'abakubwira ko nta rushako, mariage ntiyaba. Haleluya! None ko ijuru ritabaye barajya hehe? Ko ijuru ryatabaye barabigenza ute? Bwira mugenzi wawe ngo ijuru ryatabaye. Bwira mugenzi wawe ngo ijuru ryatabaye. Ijuru ryatabaye ku mugaragaro, ku mazina yawe ijuru ryatabaye, mu cyerekezo cyawe ijuru ryatabaye. Yo wavugiye ngo amena. Bose babireba, bose bagihari, bose ari bazima, bose bagihumeka. Imana izamuriwe icyubahiro cyayo ku bwawe, babireba mu izina rya Yesu. Haleluya! Humura nta soni zizagukora, humura nta kimwaro kizagukora, kuko iyera rivuze ngo bibe. Haleluya! Kandi ubeho. Imana iturengere cyane. Haleluya, haleluya. Reka twinjire hano mu ijambo dusome mu gitabo cy'umuhanuzi Amose, ibice byaho ni 7. Tugiye gusoma ku murongo waho wa 3 gusa. Umutwe w'amagambo uravuga ngo ibyo Amosi yeretswe. Haleluya! Ibyo Amose yeretswe 3. Nuko Uwiteka arigarura ati ntibizabaho, niko Uwiteka yavuze. Amen. Mana, turagushimye kubw'ijambo ryawe. Mwuka wawe ni muzima, naryo ni rizima. Ururuka uritwumvishe nk'uko ubishaka, turisobanukirwe nk'uko wabigambiriye, mu izina ryawe. Amen. Haleluya. Amose, uyu nguyu ushoboye kubona cyangwa kumva, ni umwe mu bahanuzi bato biswe abahanuzi bato bitewe n'ibyo bahanuye. Haleluya! Biswe abahanuzi bato bitewe n'ibyo bagize ute? Bahanuye. Kuko hari n'abandi biswe bakuru, bagirwa bakuru nabo kuko bahanuye. Abahanuye byinshi cyane biswe abahanuzi bakuru, abahanuye bike bitwa abahanuzi bato. Imana itugirire neza cyane. Bibiliya ifite abahanuzi 17 bahanuye banarandika, ariko hari n'abandi bahanuye ntibagira ute? Ntibandika. Haleluya! Aya magambo dusomye ni ubuhanuzi. Ndagira ngo mvuge ku mayerekwa yo mu gihe cya kera no mu gihe cy'ubu ngubu. Haleluya! Amayerekwa yo mu gihe cya kera, Uwiteka yaragusangaga akakwereka, yarangiza akagutuma. Haleluya! Hari urugero rw'umugabo bita Yona, Imana iramusangira amwereka, imwereka umujyi w'i Nineve ko ugiye kurimbuka. Arangije aramubwira Yona, haguruka. Haleluya! Haguruka ujye i Nineve, ugenda ubwira abantu baho ngo bihane, nibatihana baragira ute?
bararimbuka. Haleluya. Yona mwene Amitayi ngo ahaguruke, haleluya, arinangira. Umwuka w'Imana uragera umugarukaho, haguruka, haleluya, arinangira. Ahubwo aba yiciza bugufi, yigira itarushisha. Ngo ahunze iki? Ngo ahunze Imana. Imana wayihunga mw'abantu. Haleluya. Muri iryo hunga rye, ngo ageze ku nkombe y'uruzi, ahasanga ubwato bugiye kwambutsa abantu bajya he? Itarushisha. Aravuga ati ariko nanjye mwanyambutsa. Abaha ibice by'ifeza baremera. Sibwo bahagurukije ubwato, sibwo bagezemo hagati. Haleluya. Bagezemo hagati, Bibiliya ivuga ngo umuraba w'ishuheri ugira gute yemwe? Uza mu nyanja. Ubwato burasunga. Haleluya. Barangije bagira ikibazo, byagenze ute? Umuyaga nk'uyu kudasanzwe, ko tudasanzwe duhura n'ibibazo nka bino iyo twahagurutse mu rugendo. Uyu munsi byagenze ute? Buri wese bagena bati buri wese ahamagara Imana y'iwabo. Rero turebe ko byibuze uyu muraba twagira ute, uyu muyaga w'ishuheri twawukira. Abasengaga za Biheko barazihamagara biranga, abasengaga za Nyabingi barazihamagara biranga, abandi bahamagara b'iwabo biranga. Haleluya. Imana ya data, Imana ya mama, iya bakuru banjye, aba data wacu, niyo basogokuru na basogokuruza bigira ute yemwe? Biranga. Haleluya. Maze umwuka w'Imana bazaho. Ndagira ngo mubwire mu kibazo cyawe, Imana ishaka kugutabara no kukurengera, ntibigombera ko abantu hatarimo umuhanuzi. Umwuka w'Imana bazaho. Amaze kubazaho, baravuga rero mureke dufinde, tumenye impamvu twagize ute, twatewe iki kibazo. Hari ubundi ko twicaranye, uyu ko ari mwene runaka ko muzi, uyu nawe akaba ari mwene kanaka ko ntawe utabizi, runaka ko dusanganywe ko ari umuvandimwe w'uyu. Muri twe nta muntu urimo utazi undi, hakaba habaye ikibazo. Mureke dufinde ubufindo, turebe icyo buza gutora. Haleluya. Ngo nuko bakoze ubufindo bufata nde? Bufata yo. Uri muntu ki? Uri uwo mu buhe bwoko? Urajya hehe? Ubundi ukora iki? Haleluya. Aburi ibisubiza asubiza. Arangije aravuga ngo ndi umuheburayo wo mu bwoko bw'abubaha Imana. Haleluya. Baravuga weho ntabwo uri uwo mu bacu n'ubundi. Atangira gusaba imbabazi ati mumbabarire ninjye mbateje iki? Ibi byago. Yisabira igihano. Yisabira iki? Yisabira igihano ati basi nimumfate mundamuki mu nyanja, iyi nyanja iri bubaturize. Haleluya. Kumbe Imana yohereje transport yayo. Ako kanya bakimunaga urufi ruraza ruramutora, ruramujyana paka ku mwaro w'Ineneve. Ngira ati zamuka. Haleluya. Harazamuka, ariko ngo akiri mu rufi ngo yamaze gatatu ari gusenga. Yamaze kangahe? Gatatu ari gusenga. Arasanga, Yona arasanga, aravuga ngo Uwiteka nunyibuka ukankura muri uru rufi, nzagushimira. Hariya nta funguro yabonaga, nta cyo kunywa yabonaga. Muri kumurikirana gatatu akamara hehe? Mu kibazo. Ageze hakurya yazamutse ubutareba inyuma, mbese nawe hita wigiraho. Ifi yaramujyanye, igeze ku nkombe hakurya iramuruka. Maze kumuruka, umugabo yahagurutse atareba inyuma, umutima wavuye mu bitereko, mbese yazamutse kibuno nk'amaguru. Aragenda ageze mu murwa. Nyabona mwihane rwose, mwihane ibyaha byanyu. Abasinzi mureke ubusinzi, abajura murekereraho, abasambanyi muvemo. Imana yavuze ngo nimutihana ije kurimbura umurwa. Umugabo yirirwa arazenguruka umurwa wose, arawugenda. Nuko bumvishe iyo mbuzi, umwami ahita ategeka abantu mu gihugu cyose biyiriza ubusa, nta kurya nta kunywa. Haleluya.
Imana igira ute? Irahubona. Imana ikugeze aho ukwiriye kugira ute? Kuri Imana itugirire neza cyane. Ijambo ryabwiwe Amosi. Haleluya. Aya ni amagambo ya Amosi, wari umwe mu bashumba b'Itekowa. N'ibyo yabonye byerekeye ku Bisiraheli ku ngoma ya Uziya umwami w'Abayuda, no ku ngoma ya Yerobowamu mwene Yehowasi. Hari amayerekwa abantu bafite muri iyi minsi ku buzima bwawe. Bamwe bakiyita abahanuzi atari abahanuzi, abandi bakakubwira ko beretswe kandi bateretswe, abandi bakakubwira ko bagutumweho batagutumweho. Haleluya. Hari abahanuye bahanura nabi ku buzima bwawe, bahanura uko bitegetse mu kintu cyo guhanura uko bategetswe. Abandi bakuzanira amagambo y'incamugongo, bakubwira ko utazabyara, abandi bakubwira ko utazubaka rukomere, abandi bakubwira ko utazacuruza wunguke, abandi bakubwira ko uri kwisodeka, abandi bakubwira ko uri kwihetsahetsa, abandi bakubwira ko uri kwishonyagiza, abandi bakubwira ko wewe utariho. Haleluya. Hari amagambo menshi bakubwiye avuna umutima wawe, hari amagambo menshi bakubwiye gusubiza inyuma, hari amagambo menshi bakubwiye yakuvanye mu mwuka, ndetse bituma uva muri korali, bituma usohoka mu rusengero, bituma usohoka mu masengesho, bituma usohoka mu bikorwa by'Imana, bituma urukundo rwawe rugabanyuka, bituma umuhamagaro wawe urambika. Haleluya. Hari ijambo rikomeye Imana yavuze ku buzima bwawe uyu munsi. Bya bindi bakubwiye ko bitazashoboka, bya bindi bakubwiye ko ari wo mutwaro wawe, bya bindi bakubwiye ko haleluya ari wo murage bakuraze. Haleluya. Uyu munsi Uwiteka yampaye ijambo rivuga ngo avuguruje ibyo bavuze ku buzima bwawe, kuko ibyari butemere. Haleluya. Ibyo byose bari barahanuye, Uwiteka aravuze ngo ntabwo bizabaho. Ntabwo bizabaho guhorurira, ntabwo bizabaho guhoruganya, ntabwo bizabaho guhora usenya, ntabwo bizabaho guhora ubasabiriza, ntabwo bizabaho ibiri bakuvuzeho byose, ntabwo bizabaho. Haleluya. Imigambi yabo n'ibyifuzo byabo bibaye ubusa mu izina rya Yesu. Humura, komera, shikama, ubundi dore gutabarwa n'Imana kurabonetse. Ngiye ku buzima bwawe kuko bagiye gusubiranwamo, ibyifuzo byabo bibaye ubusa, imigambi yabo ibaye imvabusa, kuko Uwiteka ariwe wavuze ngo, Uwiteka arigarura ati ntibizabaho. Niko Uwiteka agize gute? Avuze. Ntibizagira ute yemwe? Ntibizabaho. Kubyara ukabyarira kaburi ntabwo bizongera kubaho. Kubaho utakira mariage ntabwo bizabaho. Kubaho utabyara guheka ushyira umugongo ntabwo bizabaho. Haleluya. Tugiye gusenga Imana. Ndabizi nawe hari ibyo bakubwiye, ndabizi nawe hari ibyo wumvishe, hari ibyo wagendanaga mu mutima wawe, hari ibyo wajya guzirikana mu buzima bwa buri munsi, ariko hari ijambo Imana ivuze uyu munsi ku buzima bwawe, nuko bitazagira ute? Bitazabaho. Ntabwo bizasohora, ntabwo bizashyika. Byaba byaravuzwe n'abavandimwe bawe, byaba byaravuzwe n'inshuti zawe, byaba byaravuzwe n'abo mwigana, byaba byaravuzwe n'ababyeyi, ababivuze abari bo bose, Imana irakasorinze, Imana ishyizeho towa, Imana irabihakanye. Ibibi byose bavuze ku buzima bwawe ntabwo bizabaho. Haleluya. Wazamuriye Imana icyubahiro ko bitazabaho.
yo cyubahiro ni cyawe. Wateye haleluya, wateye haleluya, wateye haleluya, wateye haleluya, wateye haleluya. Ntabwo bizabaho, ntabwo bizasohora, ntabwo bizashika, ntabwo bizakunda. Uwiteka niwe ubivuze. Nimuce bugufi dusenge Imana, tuyishime, tuyizamurire icyubahiro, kuko bitazasohora. Haleluya. Abari bazi ko isoni zagukoze, abari bazi kuzambara ubusa, abari bazi kutaziga, abari bazi kutazigisha, abari bazi kutazabona inzu, abari bazi kutazabona imodoka, abari bazi ko akazi kataboneka, abari bazi ko viza utayibona, abari bazi kutagerayo, birahindutse mu izina rya Yesu. Birahindutse kuko ibyo bahanuye biri kuri wowe, ibyo bavuze biri kuri wowe, ntabwo bikibaye mu izina rya Yesu. Kuko Umwami Imana izantabara. Haleluya. Nicyo gituma ntamwara, nicyo gituma ntakorwa n'isoni, nicyo gituma mu maso hanjye, haleluya, hakomera hakamera nk'urutare. Kandi nzi yuko, haleluya, nzi yuko ntazakorwa n'isoni. Haleluya. Kuko Umwami Imana azagira ute? Azantabara. Kuko Umwami Imana yavuganye nanjye, kuko Umwami Imana yansezeranije, kuko Umwami Imana yangiriye neza, kuko Umwami Imana hari icyo twavuganye. Ntabwo yanteza abarezi, haleluya, ntabwo yabyemera. Ijambo ryarabwiye ngo uwo munsi, haleluya, uzavuga ati Uwiteka, ndagushimira yuko nubwo wandakarariraga, uburakari bwawe bushize warampumurizaga. Haleluya. Humura mwana wanjye, humura, humura, humura abanyamasengesho, humura abacuranzi, humura abaririmbyi, nimuhumure. Abanyiringiye nimuhumure, abanyizeye nimuhumure, abari mu mwanya, haleluya, ariko nimuhumure, nimuhumure. Dufite Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera. Reka dusenge Imana kubwira ijambo tumaze kumva muri uyu mwanya. Mana Data wa twese, uwera wa Isiraheli, muramburiye amaboko kuko uri yera. Ni wowe Mana ivuga bikaba, bategeka bigakomera. Lezo pedese seleko pashera tokerie nana zapado seleko nestare. Nibyo turakira igitangaza cyawe, kuko uri Imana itugiriye neza, kandi ko bitazaba nk'uko babivuze, bitazasohora. Ibibi bavuze ku buzima bwacu, ibibi bahanuye ku mibereho yacu, urakoze, urakarama, kuvuguruje amagambo, kuvuguruje ubuhanuzi bubi, kuvuguruje intekerezo mbi badutekerejeho, ukaba usohoje ibyiza kuri twe n'umugambi wawe. Urakoze. Amen. Dukomere Imana yacu amashyi, dukomere Imana yacu amashyi, dukomere Imana yacu amashyi. Birashoboka ko ufite umuvandimwe urwaye, birashoboka ko hari uri kwa muganga cyangwa wasize mu rugo, ugiye guhaguruka maze dusenga Imana kubwo gusabira abarwayi. Hari icyo Imana igiye gukora ku barwayi, hari ibyo Imana igiye gukora ku barwayi. Niba ari ntawe, reka dukomeze dusengere n'abari kwa muganga. Mana turagushimye kubw'abarwayi, tubazanye mu biganza byawe ngo ubakize. Hari n'abahagurutse aha mu materaniro, bagirire neza. Mana dusabye imbaraga zo gukiza mu izina ryawe rikomeye. Reka ufungure farumasi yo mu ijuru, bya binini bidasharira ubigeze, haleluya, ku bantu bawe. Inshinga zitavusha barizubatera. Hari abari mu mago yabo, hari abari ku masantere do sante, hari abari ku maposite, hari abari ku madispensori, hari abari ku maklinike, hari abari ku mahopitari. Abo bose turabakweretse Jehova, mu bakozi w'ikiganza cyawe cy'imbabazi, maze ubakirize ubuntu, nabo bazahaguruka bashima izina ryawe. Niwe Mana wabanye natwe, niwe Mana wavuganye natwe. Tugushimiye imirimo n'ibitangaza ukoze kubw'abarwayi, kuko mbonye amashimwe akugarukiye, icyubahiro bakikuzamuriye. Yo, haleluya, haleluya. Imana yihuta kurusha umurabyo, haleluya. Ugataba
gihe kidasanzwe, ugatabara mu mbaraga zawe. Tugukomeye amashyi, tukuvugiriza impundu, gukijije abarwayi. Amen.